reka ngusuhuze kandi mwifuze umugisha w'Imana wafunguye no video kugira ngo tubane muri iki kiganiro muri kumwe na BKM from Nyigisha TV ariko sindi ngenyine hano hano tu televiziyo ebyiri zitandukanye zigiye kubaganiriza hamwe na Levera Pasteur Ndorimana Edouard ngaba mpagarariye igitangaza makuru cyangwa se duhumurizanye TV. Yes. Ni televiziyo ya YouTube. Ni televiziyo ya YouTube. Yes, kino kiganiro kigiye gutambuka kiri guca kuri duhumurizanye TV ndetse na Nyigisha TV. Ngiye kugananya n'uyu mukozi w'Imana mumenyere n'ubundi mu biganiro byinshi bitandukanye yitwa Pasteur Edouard nk'uko amaze kubibwira. Rero niwe tugiye kugana muri aka kanya. Ariko reka mbaze mubaza amakuru. Amakuru ni meza BKM. Namwe murakomeye. Ni ukuri ntacyo dushinja Imana na gito. Amen. Duhumurizanye bite? Duhumurizanye ni na urabyumva izina abantu bari kwakira ihumure neza barakira ihumure buriya ntushobora gutanga ihumure mu bantu nawe utarahumurijwe. Yes, se nawe urambona ko ndi umugabo wahumurijwe bivuga ngo Imana nawe yaraguhumurije yarampumurije kandi nani arahungabanye BKM burya kenshi ubutumwa dutambutse ufitanye n'ubuhamya bgaho twanyuze donc burya nta wakigisha ibyo atigishijwe nta watanga ngagabura ibyo atagaburiho ndagabura ijambo ryitwa guhumuriza kuko nanye nari narahungabanye ndahumurizwa iyo mpamvu duhumurizanye TV iriho n'umugisha ukomeye rero kuba dukurikirana kuri duhumurizanye TV inyigisho zacu zitambukaho ijambo ry'Imana ricaho muzasanga mwihumure rikomeye. Pastor Rick wenda nsabire nk'abantu bo kuri Nyigisha TV wenda bagiye kukubona ubwa mbere kuri iyi shene iyo ubwiye abantu ko wahumurijwe n'Imana wari warahungabanye bashobora gusigara mu rujijo bakibaza ibibazo byinshi nko mu minota ibiri gusa ubundi Pastor Edouard ni muntu ki avanye he n'Imana ageze Pastor Edouard navugaho utuntu nka dutatu. Yego. Ndi umwana wavutse nk'uko abandi bavuka ariko kandi mbifubye nkiri muto ya kubabyeyi bombi. Yego. Kuko mu myaka 9 nabuze ababyeyi. Yego. Urumva kuva mu myaka 9 mbuze ababyeyi kugeza uyu munsi naciye mu buzima butandukanye. Icyabanyambuye rero ni genocide yabaye muri iki gihugu cy'u Rwanda. Yakorewe abatutsi. Narokotse mu buryo bukomeye ngira ngo ubutumwa nagiye mbutambutsa. Ni mutwemerera tuzabubaha namwe kuri Nyigisha TV nta kibazo ariko sicyo cyatuzanye. Icya kabiri navugaho Imana yampaye agakiza narahungabanye urumva gukizwa kwanjye nakijijwe nyuma ya genocide nkizwa mu byukuri umutima wanjye warakomeretse ufite ibikomere byinshi. Yego. Imana imbere umubyeyi iranyakira. Amen. Irampumuriza kuva ninjiye mu gakiza nabwiwe amagambo y'ihumure. Imana irampumuriza irambwira ngo nzakubera so nzakubera nyoko nta nubwo nari nzi ko Imana igira umugongo wo guheka nk'ababyeyi donke yarampetse irankuza muri iyo myaka kugeza ubwo yageze aho impa urugo imunsi ndi umugabo BKM ndubatse urugo mfite umugore n'abana buriya mfite abana batanu bose urebe kandi uburyo nanjye meze neza ntabwo wamenya ko mbafite abantu bajya mbabwira ngo ufite abana batanu ngo uratubeshye njye nkwone ubwa mbere nari nzi ko muye n'umuntu w'umujama mugenzi wanjye w'umusore urabyumva urumva rero Imana yanteje iyo ntambwe kugeza uyu munsi icyo ni icya kabiri yankoreye igiye kunkorera surprise yego irambwira ngo ndashaka kuba umushumba muri ubwo bupfubyi yabonye uruho kwizerwa iguhumurimo ingabira umurimo uyu munsi ndagabura ijambo ry'Imana ndi umushumba w'itorero nyoboye itorero ryitwa Betlehemu rikorera hano ku Kimironko imyaka ibaye 5 ishumbye itorero. Wow. Ni ukuvuga rero urumva uwo mugabo wagiriwe icyo cyizere muri ayo mateka yazamutsemo mfite ubuhamya bwatuma mvuga Imana bwatuma nshima Imana by'umwihariko noneho ngirira umugisha ukomeye ngende umukozi w'Imana n'umugore wanjye n'umukozi w'Imana bike nkwifurije kuzashaka umugore ukorera Imana. Amen. Imana iguhe umugisha. Yes, reka nanjye nsobanurira abantu uwo ndiwe ndashaka ko tuza gukora kino kiganiro cyacu abantu bari kutureba bamaze kutumenya kugira ngo basobanukirwe isoko n'inkomoko y'ibyo tuvuga n'ahantu tubikura. Nanjye nitwa BKM cyangwa se Bikora Imana Emmanuel kuri mwe mukurikiye duhumurizanye TV na Nyigisha TV. Abundi BKM cyangwa se Bikora Imana Emmanuel ni umusore uvuka i Rusizi mu ntara y'Iburengerazuba aho bakunda kwita Icyangugu. Uvuze
ngirusizi ese tuva hamwe erega turi bamwe eho uri umuntu wacu ako nari ntakibagiwe yewe yes nakoze cyane nange niyo niyo rwose nagiriwe umugisha njyewe uwo kuba ngifite ababyeyi bombi urabizi ibyisi ni gutya ni gutya ni parallel umwe twicaranya tabafite undara bafite ya nuko isi panze ntabwo twanabihindura kandi nta nuhare tubigiramo buryo byose bishiduka byatuzana ibyiza mu mugambi w'Imana mfite umugisha uko ngifite ababyeyi banje papa n'umushumba w'itorero gihundwe kuri ADPR nagiriwe umugisha wo kuvugira mu rugo rwo kwa pasteur nabayeho ubuzima bwo gusenga Imana ya papa ntazi Imana yanjye ari iyi ibingiri yitest muri cyangwa akakantu dakavuga nk'umwana uvuga kwa pasteur buriya ntureba kuri pasteur buriya abana bawe simbi bifuriza ariko bashobora gukizwa ku bwawe ariko bagakizwa nta gitinyo bafite cyo gutinya Imana ahubwo afite icyo gutinya se mu pasteur reka umwana ejo ndashaka kugira mu myaka 18-20 akajya akora ibintu kubera pressure yawe gusa ariko nta pressure y'ijuru imuriho nimba ari ikintu kibiha kitaryoshye kitanagaragara neza ni ukuba mu buzima bw'ikigare cyangwa kuba mu buzima bwo kwikanga abantu kurusha kwikanga Imana tunabibwira abantu nibwo buzima ubona abakristo benshi bakunze kubamo muri iyi minsi ya none tugezemo ukabona umuntu ari kuvuga ati ko ngiye kwiba ikigore hari ya buriya pasteur ntambona wa muririmbyi dusengana ntanduzi urikumva neza wa mudiyakoni ntanduzi nanjye nabayeho mu buzima bwo kwera imbuto nziza no kugira imico myiza muri sosiyete kubera gutinyira igitinyiro cy'Imana ya papa yubaha ariko urumva gutinya Imana ni autre côté nubundi byashidutse bipfashije ubwo kuko igitinyiro natinyaga papa kubera kwera Imana cyakuzaniye kwegera Imana akoze cyane Imana cyakuzaniye kwegera Imana cyatumye mba pressure cyangwa nambara pressure yo gutinya Imana nubundi ariko gatinya Imana ya papa pane yanjye ndagira ngo abantu abanze bamenye BKM bamenye na Edouard bamenye na Edouard ya bumva hano Imana ituvanye nani dukuye icya kabiri navutse mu buryo nimba nava butangaje uburyo bwihariye buri unique très bien merci beaucoup buri unique ku buryo kubaho kwanjye byari kuri 15% byibura ku ijana njye navutse mama arwaye urwaye bukomeye cyane yamaranye nk'imyaka 10 yari yararwaye umubiri wose ari ibinyoro utamukoraho utakipaudi wawe uko wamukora hari na mama wawe ari mama wawe yabagahantu mu ntebe bari baramuzingitiriyemo urumva kugira ngo ajye kota izuba abateruraga iyo ntebe bakamuzana ari nk'abagabo 8 bagatereka icyo gitebaho kugira ngo yota izuba kugira ngo ajye kuryama barazaga n'ubundi bagaterura ya ntebe buhoro buhoro bagahirikira ku gitanda kugira ngo abashe kuvuka muri ibyo jewe navutse muri iyo periode sinigeze ngira umugisha wo konka amashereka ya mama njye nonsa abagore bagera mu 8 ariko se ndebye wabimenye sha ubusa ahubwo hari n'uwamenye iyo shusho ariko BK wenda ariko wenda ntabwo urumva Imana ibidukuye ntabwo wewe wiye umuntu naza kuri kamera avuga Imana urasa neza bake bamenya ngo tukuvuka twavuye ahantu hakomeye tuvuye wenda ibyo harije nzaza tubiganireho byihariye by'amateka yacu urumva rayo turi guhuza urumva ariko siyo ntego dufite iki kiganiro wenda ibi twari tubikoze kugira ngo introduction yacu bamenye ikiganiro tugiye gukora n'imbaraga tugiha n'abantu bagiye kukibaganiriza ya nubwo buzima navukiyemo hajya ngenda mvumba ibere ababyeyi 8 cyane rwose barakoze uwanyonyeje ejo akampu ndi ati nawe mwonsa aho nyaboneka icyumweru ndinda mvamo bikemu byibushyo uzi kuri mu biro hafi ijana uri kumva nuko hari ari Imana idukuye njye nshobora kukwereka nk'amafoto yanjye ukiri mutoya imyaka 10 ishize ejo bundi ukareba ukuntu nari akantu k'uruzingo kadafatitse nawe wari muto nkanjye ngenda ukagira ngo ndi kuza urumva ukagira ngo urimo urasubira inyuma ukagira ngo ndi gusubira inyuma abantu babona umuntu yibyibuhiye yewe gabanya ibiro reka tubigire niho tukibihabwa iki ni igihe cy'ibiro hari n'ikindi gihe
kizaza wenda bigabanuke ariko iki ni gihe cyo kinyama ariko bike ukiri kuri ako kanda kibinge Yesu yadutaye inyama ndee kuvuga ndi proud y'ukuntu umeze mana ndi proud y'ukuntu ugana niba nkuje n'ibyo birakureba yemaze umwaka nawe nezezwa n'uko nanutse cyangwa byibushye yes nje ndi proud yabyo nta n'abajyana mabeshi cyaka bike umaze umwaka nge umwe ariko byibushye umuntu ungana uko nashakaga kungana kuko nzaho mvuye nzaba amafoto y'ukuntu nari nanutse nigirira ubwoba nigirira isoni wumva utafite ubwo rero umuntu mfite imunyenge z'ubuzima bwanjye kurusha nge nyirabwo uwo ngo ameze nkaho ndi bavuga ngo urushanye nawe umwana imbabaza abashaka kumurya ariko se bike mukiraho ngaho muretse ukomeze uziko maze umwaka umwe nange niyongereho ibiro utabyiyongera nashatse mfite ibiro 50 yes imana intera iteka n'umihangayiko wo gushaka buryo umuntu agishaka abafite ibibazo bitari bimwe ngira nk'ibiro 60 urumva ko ari akantu kari kiyongereho ariko mu myaka 13 maze nubatse urugo uyu mwaka turi muri guma mu rugo niyongereho ibiro birenga 13 hafi 15 ariko se none mugabo abandi byaratakaye wowe biriyongera reka nkubwire impamvu byiyongereye nibwo bwa mbere nabayeho ndi mu rugo ndi kumwe n'umugore n'abana njya mu gitondo saa sita ni mugoro ibindi bihe nabaga nirukanka ku bw'umurimo w'Imana n'izindi mpamvu kandi ngo kandi ikiganiro twigeze dukorana nawe uri kumbwira bimwe mu byiza wabonye muri guma mu rugo muri guma mu rugo cyangwa muri ibi bihe no kuvuga ngo rero banyitayeho banyitayeho pe ibintu byose bifatikaniza mu kutuzanira tuzanira ibyiza bigaye turivuze kugira ngo umumenye abantu mugiye kuganira tugiye kuganira iki rero muri aka kanya tugiye kuganira ku kintu bita ubuhanuzi tugiye kuvuga ngo ni gute namenya gutandukanya ubuhanuzi buturutse ku Mana n'ubuhanuzi buturutse ku muntu kumuremera ko umuntu ashobora kuguhanurira kubwe nta Mana imutumye ndabyemera cyane kavuga ati rwose ati Pastor Duarte nkurikije kune jo ndo amaye 5000 byo kwirira ati Imana igwaye nze cyane Imana igwaye nze cyane ndira guhaye igwaye ni modoka kugenderamo igwaye ni modoka igwaye no kugira ngo uhure n'abantu b'umugisha kandi ko hari nuza akabwira ati igwaye n'undi mugore ati uri ntimushaka urumva icyo bita umuntu icyane rwose umuntu kandi arakaba bivuze mu maranga mutima umuntu uza gushaka igihumbi cyo kurya kabeshya Imana kimutumye wawe itamutumye umuntu uza gakomanga usinziriye saa 9 z'ijoro akabeshya Imana kimutumye mu rugo rwo kugira ngo arebe ko yakuri 15,000 byo kurarira umuntu ntabwo ariko nshaka ko aka kanya dufata umwanya wacu tuvuga umuntu oya kuvuga Imana ndashaka kuvuga Imana tugiye kuvuga ngo namenya nte gutandukanya ijwi ry'Imana n'ijwi ry'abantu ubantu zineke nakira mpanurirwe nibihe biturutse ku Mana nibihe biturutse ku bantu nabigenzura gute nibyo tugiye kuganira muri aka kanya muri iki kiganiro cyacu ngo haya antene ngo umwanya kugira ngo banze twinjire ahantu nk'umushumba ubundi tubwire umwuka wa gipfumu cyangwa wo kuragura cyangwa wo guhanura ubundi ukomoka he bo urakoze ubundi umwuka wa gipfumu reka bari womperaho sobanura yes umwuka wa gipfumu ni umwuka uturuka kuri Satani true niyo mpamvu witwa umwuka wa gipfumu noneho umwuka w'Imana w'umwimerere ni umwuka uturuka ku Mana data wa twese uko bavanga Imana ni nyinshi ariko hariho Imana imwe rukumbi yaremye ijuru n'isi hariho rero uburyo Satani ari umuhakazi akoresha iryo jambo yego yavuye mu ijuru azi uburyo azi buryo Imana ivuga arabistire yo mu ijuru Satani yose arayifite uburyo bwose bushoboka formire ijuru Satani arayifite ariko yibuke ko ari marayika wakuwehe mu ijuru azano kuri iyi si yaremye rero 9 gusa na yashusho yo mu ijuru kugira ngo abone uko abona ki abantu akoresha umwuka wa gipfumu nawe yiyita Imana yiyita Imana hari umugabo nakunze ashaka Christophe ndanamusuhuje ahari ahari turamusuhuje ariko nanjye ndamuzi igitabo kivuga ngo Imana y'ukuri ni Imana y'iki gihe yarahishuriwe ku buryo bukomeye iyo ari kwigisha ndamukurikira cyane asobanura ukuntu Imana y'iki gihe iri gukora ibintu bitangaje yayobeje abantu bayikurikiye bagira ngo bakurikiye Imana y'ukuri niyo nari imbereye rero kuvuga ukuntu Satani yari afite ubutware ntacyahishwe cyane rwose urakoze cyane Imana rero urumva ifite ubuyobozi
strictire y'Imana irahari ariko satani yose arayizi uko yabayeyo kandi nkwibutse bikemu uyu satani tuvuga afite imbaraga usibye Imana iturwanirira tukamutsinda afite imbaraga ariko ziri neutralize eh zimetalize mu bumana zindi kugusa ataza kwirara ngo turamusingije ngo turamusingije ngafite imbaraga eh afite imbaraga kuba afite ubutware aya kuko afite ikintu gikomeye bikemu y'umuntu avuga ibintu byaho yabaye bitandukanye n'ubivuga atarabaye uyu mwanya kugera kuri uyu mwanya turavuga Imana n'ijuru ariko nitwabayeyo yego satani we rera azi imbaraga z'Imana ku gipimo kiturenze yego azi n'imikorere y'Imana ku gipimo kiturenze barabanye baricarana yamwicaraga imbere ari marayika w'umucyo ngo afite amajwi 12 ahindura tenor ahindura aruto ahindura bass akubitamo ngakaririmba yajya gukubita urumuri rwose mwijuru rukaboneka ari rusofere yes noneho rero urumva afite uburyo yahakinze iby'Imana atangira kubikoreshereza no kwisi arahamagara abantu ngo nimuze eh nimuze ndakomeye ntanga urubyaro ntanga abagabo n'abagore erega afite ibintu avuga katazi nuko n'Imana ivuga nawe cyane ubwo by'abantu ariko azukwivuga ayizi kuturusha yego kuko baravuganye direct ako kanya bicaranye yego twebwe twumvijwe yego ariko iyo yarabonye Imana yabonye Imana mu maso yego none erega n'ubu Imana igimukoresha iramutuma igimukoresha kuko mbwa ati jya kwa Yobu urebe umugaragu wa gikunda kunameze Ati wamwitegereje wamubonye kiryo somo naryo rikomeye donc abantu ntibazi ko Imana igikoresha satani satani nashobora kuba umukozi w'Imana mu gihe runaka ubu nubwira ubukomeye abantu wenda batashye reka twekuza kubuvugaho cyane reka tuze wenda nibatubaza tuzaze tubusobanure ariko turaje satani n'umukozi w'Imana mu buryo Imana ishobora kumukoresha mu gihe runaka Imana ishobora kumukoresha nuko ni umukozi w'Imana ariko udafite inyunga kura mu murimo akora ubwo bikungura bera ni Imana reka tugasobanure neza abantu batwumve neza donc Imana ishobora kuvuga ngo sata uriya muntu ndamuguhaye yes genda umukorera ibi genda umukorera ibi ariko attention ikintu ugikoreho satana kumvira mu gutumye wo kujya kumukorera ibi kuko hari imirimo ikomeye nshaka kwerekanira muri bikunyuzemo ariko nta nyungu nimuza gukuramo wowe wowe satana wowe uzatahura umuntu voilà urakoze cyane reka nkomeze buretse nkomeze wagipfumu niho warukiye niho narinkiri urakoze cyane uyu mwuka wagipfumu narivuza huva noneho rero ndashaka kugira ngo tuze gusobanura ese namenya nte gutandukanya ubuhanuzi buvuye ku Mana n'ubuvuye ku muntu kandi nkwibutse ko burya witonde ubuhanuzi buvuye ku muntu ndabugereranya n'ubwa Satani urakoze cyane kuko ubuhanuzi bw'umuntu ntibugira icyo bumara ntacyo bumara uko se azabusoza se ntacyo bumara nyine ubundi iyo bavuze ubuhanuzi ni ibivugwa bizaba uwo muntu niba avuze ibyo atazakora ubundi umuntu Imana imuzi no kuturusha ariko umuntu uzukunagoye utekereza ahantu Imana imurema yarangiza ikarugereta yego urumva umuntu uko mwitangiriro gatandatu abivuga ikicuza ikavuga ati ikicuza ngo nicujije ikifata kwitama icyatumye nde mu muntu ikareba ati uyu munyagwa se nibwo kugi isukuntu yari yitere iri hinyoni ni nge wamuremye cyangwa iri amafi nibiguruka bigenda bindamya nibiti byinyegayeza bimicyubahira uyu muremye ute buriya misiyo yo kujya ngo Yesu aze mwisimane yohereze Yesu ni imbabazi yarigize tikandeka gukirimbura iki kirimo rekane kumukura rekano ngira mugirira imbabazi uko umuntu yaramvunye ariko uzu muntu Yesu yatangiye n'urugiye akavuga ati umuntu wese umwiringira vumwe bikewe rakose reka dusobanure mbere yuko dusobanura iki kintu neza kugira kize kumvikana ndagira ngo abahanuzi badukurikiye ntihagire uwumva ko ariwe tugiye kwibaza ntabwo tuje guhangana ntituje no kujajinga abahanuzi dore ko tutanabifitiye ubutware tutabishobora tuje kuvuga Imana y'ukuri wo bamugani turashaka kugira ngo dusobanure ubuhanuzi bw'ukuri bw'ukuri wabumenya ute inyuma wabumenya gute abantu pasteur dukira abashize abantu bashize abanuzi bari gusenya ingo ku buryo bukomeye bamaze amafaranga y'abantu bari gukora ibintu bari gukora amarorero bakoresheje ubanuzi reka sobanura iki kintu bike reka tubanze twishingikirije ku ijambo ry'Imana aba ari ryo tubanza gusoma ariryo duhagazeho twaza kubeshya cyangwa abantu bakaduhinyuza bavuga ngo ibyo mwavuze bihabanye n'ijambo ry'Imana reka ibyo tuza gusobanura byose bishingire ku ijambo ry'Imana reka dusome urwa mbere rw'Abatesalonike
Turasoma n'igice cyaho cya gatanu urwa mbere Paulo yandikiye Abatesalonike igice cya gatanu turasoma n'umurongo waho wa 19 haratubwiye ngo ntimukazimye umwuka w'Imana kandi ntimugahinyura ibihanurwa ahubwo mugerageze byose mugundira ibyiza donc tubanze tugerageze byose cyo bita try all ya essaye tout des choses ya uje uri searching ibyo bintu ubanze ubikorere gusa abantu ntabafitanye n'isano rya jambo ngo byose ndabyemerewe ariko siko byose bingirira akamaro ya donc ubuhanuzi ntabwo turi buburwanye nta nubwo tuzabura kubwakira oya ariko reka turebe ubu buhanuzi bumfitiye akamaro erega no guhanurirwa ibinyoma si cyaha kubihanurirwa cyakuru wabihanura urikumva abagabo batandukanye mvuze urikumva ndagira ngo abantu baze kwitondera kino kiganiro ndagira ngo abantu baze kwitondera cyane ndabyumva kuko uhanuriwe ibinyoma nta motifu wenda afite zerekana ko ahanuriwe ibinyoma uwo ntacyaharimo guhanurirwa ibinyoma si cyaha utangiye kunyicira mbanze mbakomeze bike uraza gukomeza haravuga ngo kandi ntimugahinyura ibihanurwa ahubwo mugerageze byose mugundira ibyiza mwirinde igisa n'ikibi cyose gerageze ubuhanuzi ukwiriye kubugenzura ku buryo ureba mu ibyiza ariko ugashaka ko nta nibi birimo aha urumva kana abantu batajya babona batajya batekerezaho cyane ako kantu uvuze ngo reba mu ibyiza ariko ntutwarwe n'amarangamutima yo kureba mu ibyiza reba ko nta n'ikibi kiryamye mu byo bintu bike ndagira ngo nkubwire mperutse kujya ahantu nari ndimo nsenga njya ahantu n'ubusitani bwishyurwa ndishyura ndinjira byukuri nari ngiye gusengera itorero ry'Imana no gusengera abakristo muri rusange noneho umwana w'umuhanuzi reka mwite umwana w'umuhanuzi kubera ko iyo umuntu ari umwana ashobora guhanura nk'abana ariko iyo umuntu ari mukuru n'aho dufite ibyiciro by'abahanuzi n'ubundi na bibiri irabisobanura igira abato n'abakuru ntabwo abato yari uko birivuga ko ntacyo bamaze ahubwo yerekana ko ari bato kubwo ibyo banditse bikeye wibutse ko umuntu ashobora no kugira ishuri rya rito ariko ngaho nabwo uraza no kudusobanurira turi mu iki kiganiro ese nta bahanuzi bakuru batsikamira bato kubwo kwitwaza ko ari bakuru bibaho ariko ntabwo Imana ibyemeye nshaka ko uta umurongo wawe oya aho ndi ndahaze nari ngiye kukubwira uburyo nagiye ahantu umwana igira ngo nari bari umukobwa ubwo buryo mvuye nawe arambwira ngo Imana ngigukoreye ubukwe wowe se njyewe wowe papa runaka umva ntabwo nari nambaye impeta yego arambwira ngo Imana igukoreye ubukwe bese yarakurebye urumva nyine no kubona nyine ndi mugufi ya ukubona nsa n'umuntu akagasore kavuye mu busiribateri kavuye mu busiribateri ko mbona gasana arambwiye ngo Imana igukoreye ubukwe icya mbere sindi bumurwanye nago naracecetse icya kabiri arambwira ngo Imana igukuyeho gukenyeza ibirere ibirere bijyanye n'ibiki ibirere ningira ngo ni imigozi y'insina okay irashoboka kandi reka nkubwire nanyuze mu mashuri atandukanye y'ubuzima wigeze ikenyeza ntibyigeze bibaho nicyo nange nari nashaka uva mvutse kugera none ibyo se nkubwire ubona uko ndebuka kuba umusirimu kwangere ka nivugire ko ngende umusirimu ntabwo ntegereje ko abantu babimbwiye nge byatangiye niga primaire umuntu buri muntu natakubwira ngo usa neza wujye ubyibwira donc uko mbona undebuka rero ryo nabimbwira ngo uri steri umusirimu reka nanjye nkoresha iyo hoteli ntihagira abadutera amabuye ntitwirase singira n'uwo mwuka ariko sinigeze no mu bupfubyi nabayemo ntabwo nigeze mba muri ubwo buzima none iminsi yanjye yo kubaho kwanjye kugera none mfite ubukene nabayemo ariko butanyambitse ibirere none n'imyenda nambaye nubwo yageze igatukura kwa kundi ujye utukura hano ariko yatukuye ari myinshi nyifite ariko sinigeze ngira aho nambara ubucabari oya rwose uko nukuri arabivuga arangije arambwira ngo kandi nguhumure ngo ubukwe bwawe buzaba burimo ngamamodoka menshi ndangije arasoza navuga ngo amen uzi impamvu nakuvuze ngo amen kandi ari amakosa yambwiye nararebye ndi umushumba uyu muntu ashobora kuba atangira kuba ashaka guhanura hari ugushaka ibintu ari kubyiyumvamo ariko Imana itari yabiguha utari wahumekerwa kikaba icyifuzo ndareba bikema hanura ako nange Imana ubu akagira cyatari ko nange reka ndebe
nanjye numve ko birimo afite icyifuzo cyiza yego ariko ntarahumekerwa ngo avuge imana nayivuze ngo yifuza kuba umwepiskopa abayifuje abayifuje nuko yifuza guhanura uravuze ngo niba hari impano mwifuza mwifuzi yo guhanura yanabigeza ari imanso navuga ngo ikwiye kwifuza ikwiriye kwifuzwa kuba yari ifite icyo cyifuzo sibibi arangije arabimbwira nanga kujya kumubwira ngo uravangiwe buri ikintu nagiye nagiye kurandi ndavuga ngo mana ubwo afite icyifuzo cyo guhanura wabimuhaye nyina ukiraho tugomba gutanga nisomo ku bantu badukurikije ushobora kugira icyifuzo kiza ariko kigasohora mu gihe kibi kitari cyacyo ugashaka cyangwa gukora mbere y'utari wanabihabwa yego muriya reka ngo urugero bike nakundaga ijambo ry'Imana yewe mu buzima nakundaga ijambo ry'Imana umwigishaga yajyaga kuvuga narakanuraga nk'abameze gutyo nicaraga ku ntebe ya mbere nkuri kimwigisha ariko wambwira ngo subira mu byo yavuze nkabikubwira turi twenyine ariko umbwiye ngo bivugire mu bantu batanu ngahita numva umushyitsi uraje urumva ndakunda numva nanjye nabivuga ariko igenda ikiragera iyo nza gutanga Imana imbere nari gukoreramwe amakosa menshi ariko buri yasugira ngo ntitwinjire no mu kiganiro cyacu duhereye ku bantu bahanura ibyo batatumwe byose kuko turi kuvuga tubivuge muri ibi bice bibiri byumvikane hari umuntu ushobora kubikora akabikora mu gihe kitari iki hari n'ushobora kubikora kubw'inyungu runaka hari umuntu ushobora guhanura n'ubundi muri plan y'Imana ari umuhanuzi ariwe ariko igihe kitaragira ngo ahanure umuntu wa kabiri icyo gihe ari guhanura nk'umuntu ariko nubwo ari guhanura nk'umuntu disi arabishaka kandi Imana ishobora kuzamukoresha ari kugerageza umuntu kwigiraho ari kureba ko bizavamo ariko don't force the plan of God nta ushobora guforcing umugambi w'Imana umugambi w'Imana wuzurira mu gihe aha ubwo ngubwo hano turi kuvuga none ku banuzi bw'abantu abari bwo duheraho cyane nabwo cyane bugusha abantu tubonye ko umuntu wa mbere ashobora kuguhanurira mu rwego rwo kweseya eseya kuri Imana yamuvuzeho ko azabumanuza arebetse koko bizaba kanumva bampanurira ko nzaba umuhanuzi ese ni ryari watangira ngakora ariko atari igihe cyo gukorera none abantuzi bese bagerageza ku bandi cyangwa bagerageza abantuzi bwabo tuvuge nibibaranga duhere kuri reference yawe bene uwo muhanuzi agendera ku byareba cyane n'amaso y'umuntu cyane reference y'uko utari wambaye impeta ye kuko ntayo nari inama iyo yibona ntiyari gukora iryo kosa niyo Imana yari kuyimutumye yari kuyibwira ati Imana ibintu ntumye niba abantu z'Imana igituma urumva niyo Imana yamutumuwe kandi ko gishaka kumutuma unambaye impeta cyane akakumvisha ko nyine wenda ukaba ubona umugore muto arashyingirwa Imana ikaba ishaka kugushyingira ishobora kuza ari Imana imutumye ariko agatinya no kubivuga ariko wowe yabonye fact aravuga ati uyu muntu kwa kesa suwa uko agaragara uburyo mbona ari muto mu maso nari nananutse si nk'uko nanganaga nari muto mu myaka y'ubusore maybe nta mugore afite reka mwihute kumubwira ko abonye umugore ni ukuvuga ngo kimwe mu biranga abahanuzi b'abana bahanura bagende ku marangamutima y'amakuru bagufiteho icya kabiri bikemu nari ngiye kuvuga yes. Inshuro nyinshi hari ikindi kijya kibaranga ntibazi kubaka ahubwo bashobora kugira n'umwuka wo gusenya kubera iki icyo kibazo kibaho bakunda kureba kuri bya bindi bigaragara donge kuba ashobora no kuba afite amakuru mu mutwe y'umwuka yuko utabanye n'umugore wawe neza cyangwa n'umugabo wawe neza aho kugira ngo ashake solution yuko byakemuka akumva ko gutandukana ariyo solution ya nyuma yego yewe reka ngo nk'urugero rwa bugufi aba cyara ntari nabumubwiriza butumwa yego muri za 2011 2012 2014 gutya nari ntari naba umuntu wagutse mu buryo bw'umwuka yego hari igihe bajyaga nabaga nari ahantu nkumva umuntu arampanuri ngo wowe ngo umugore ngo ufite ngo si uwawe ariko se natekereza byaye gatatu hafi kane se uyu mugore we ko twasezeranye ko twagize uyu we ko atangiye kuvuga ngo uyu mugore si uwanjye bizagenda bi wowe urabimfasha nyigisha y'ikiganiro ndumva byose bifite njyewe ubu nabaye umushumba naraciye mu nzira ikomeye donc twavuye ku manuzi wa mbere wahanuye ubukwe kuko ataruzi impeta noneho hari n'uhanuye aruzi n'umugore
aho yaruzi ni mbete donc nyine niyo mpamvu content yawe iraryoshye ngize kudufasha guhanura I mean kuganira kino kiganira hari uhanu yaruzi mbete yemeza ko ugiye kubona umugore ugiye kubona umugore ndetse nubuka buzaburimwe amamodoka menshi yaruzi mbete yemeza ko ugiye kubona umugore hari no hanu none ayiruzi aruzi n'urugaruko mu mugambi imana kwereka ko rugo rutariho rutariho kandi nari mbyaye gatatu bike unyumve neza none nari mbyaye gatatu reka mbadize kuri kamera n'abadukurikije imana numuswa wo kujya ngo itangize umushinga uzahomba cyangwa utazarangira neza ku imana yaguhaga amasezerano ko igiye kukubakira urugo yemeye kujya gukwa urasaba ukora mariage wandikisha umugore wawe mu itorero Oya turasezerana mu mategeko ku murenge imbere ya pasteur baradusezeranya abana babaye batatu abana bishimiye se na nyina barara neza bishimanye baraseka bagakina none imana igiye yahindura iyo plan ngo uyu mugore si uwawe itarabyiciye muri fiance aye byibura sembikereka ureka nkubwire buriya urugo rwose rwaba ari urw'umuntu ukomeye hejuru kugera kuwo hasi anytime ashobora kuvuka utubazo runaka Na rugo rubaho rumeze nk'ijuru ijana ku ijana. Erega nibyo nta byiringiro bibonerwa mu muntu. Buretse na gatoyi. Donc ikintu tubanza kumenya. Yego. Umuntu ushatse ntabwo ari mwene nyoko. Muvi ndimwe munda. Kandi niyo yaba mwene nyoko bike. Niyo yaba mwene nyoko. Kibarwana se. Kibagirana ibibazo. Mukanya bakabwirana ngo ndagukunda maraso yanjye oya ahubwo jya kubakiza urebe ko bataguhindukira nari bwo urakoze cyane ibyacu byivanzamo gute ubure hari abantu bameze baryo nagira ngo nsobanure iki kintu kugira ngo abadukurikiranye kuri social media badukurikiranye bamenye iki kintu ntabwo kuba urugo rugomba gusenyuka ari uko abantu ngo babanye nabi harya baravuga ngo wirukana umugore ugugu ni gufa ukazana urimira bunguri hariko bika abanyarwanda bari bazi guca imigani donc tuze ku ibibazo baciyemo wagira wabatega amatwi yagira ngo bari buzi umwuka wera ntabwo bari mu mwuka bwari ubwenge bakoreshaga n'ibyabagamo none ndagezemo yahimbaga nyine mekanizme de defense y'ijambo nagira ngo nkwereke uburyo satana akorera mu buhanuzi bambitsemo message yuko umugore atari uwanjye nintagenzura ibyo bintu Umugore nitugira icyo dupfa niyo nasanga yandaritse ibintu hariya tukagira icyo tugonganiraho ndahita nibuka ya message ubundi bambwiye ko uyu mugore atari iki atari uwanjye kumbi mbonye ibimenyetso kundi uyu mugore iyo mvuze yitera hejuru iyo ngize icyo nkora arandwanya ntangare nibya bindi imana yambwiye ko atari uwanjye ibyo bintu wabitse mu mutima byonyine ubwabyo bizadefanda cyakinyoma satani yakubitsemo kuko impamvu ya mbere niyo wavukirukana wa mugore wawe mwabanye n'ubundi unuzazana n'umuntu rega vuga ngo niyo wakwirukana abagore ukagerageza kwirukana abagore inshuri 10 ntushobora kuzagwa ku mugore umeze nka marayika kibikunda marayika acamba uyu mubiri reka buretse witonde twembe turi aba marayika reka tuvuge kubaga twembe turi aba marayika twembe ku mugore umeze nka marayika uri marayika Niyo wamwiremera niyo wamwiremera wuko amwiremera yaguhinduka ubuse twahindutse imana itaraturemye none se uretse guhinduka imana yaturemye ahubwo ntitwahindukanye imana ikicuza ikavuga ngo sicyo watangiriyeho wowe urashaka gushobora umuntu ijana ku ijana wananiye imana uzibura mu buzima bwanjye mu buzima bwo kugerageza no kwihanganira na uzi reka nkubwire ikintu kubaka urugo no kwihangana Yes. Uracyari umusore. Ufite gahunda yo kugenda ureba abisize neza basa neza bafite ibirungo kandi mu mujyi wa Kigali barahari. Bike uzi ko hari abakobwa ureba ukagira ngo bariremye bihaye harya bashyita guki ngo ni iki ne. Iforume inyuma. Ukagira ngo ku maguru yariremye ku mugatuza ari umuntu ukabonje mu buryo bw'umubiri. Itonde. Uriya ku mutima ntibihura. Kandi kwibutse ko ashobora kuba ameze neza hano inyuma ariko imbere bikemo akaba yakubwira ijambo karara utaryamye ariko formire kandi ururimi erega ntacyo rupfana n'umuntu ururimi rurihari ngo ururimi nirwo rwica narwo ni narwo runakiza abarukunda bazatungwa n'icyo ruzana reka tutaza gutakaza ya ntego yacu tuyirimo rwose ndashaka gusobanura iki kintu
turi kuvuga kuri aba bahanuzi bitumye batatumwe n'Imana ngewe barabindemyemo yego hari giye kimwe twarebana n'umugore nabi kandi mukunda nge nashatse umugore mukunda kandi imyaka 13 bikemu maze ndacyakunda umugore wawe ikintu gikomeye nabonyemo ubuse ho wasobanukirwa ko atari wawe ubuse reka ngubwire none namenye nibyanditswe donc uyu mwanya kugira ngo umbwire ngo umuntu usu wanje umuntu ashobora kuba mubagakora amakosa bikaba byagera no ku rwego mutandukana ariko ntabwo bisobanura ko atari wawe kuko nunda ashobora kuzakora amakosa nicyo donc reka dukure mu ijambo ryo kuvuga ngo su wawe nk'umuntu wabatse urugo ubundi gushaka bigira amahirwe ya kabiri mbo gushaka bishobora kugira amahirwe ya kabiri ndabyemera mu buryo bw'uyu mubiri ariko imana mu cyifuzo cyayo reka tubirebere mu mwuka reka tubirebere mu bumana mu bumana uri kumva niho narindi kukubaza ngo narindi ngumaje ngo urushako imana mu mana habamo amahirwe ya kabiri yo kumuntu yakongera agashaka mu mana iyo ari imana yatanze urugo se sa amahirwe ya kabiri tanga ntabwo irwica ntabwo irwica ngo igurundi donc niba ari imana yatanze urugo ntabwo yica urwo rugo ngo igurwa kabiri acyakoze hari cyo biri bivuga Paulo yavuze umuntu naramuka atandukanye na mugenzi we agenda bigishuba ziko ubwo ni umugore ariko umugabo nawe agenda be hariya ntashaka undi mugore kugeza ubwo bazareba icyabatandukanije bakagikuraho bakongera bakabana cyangwa se yemera kumwiyo yapfuye undi yemerewe gushaka ariko bakiriho bakiri bazima barategerezanya bombi umugabo niba koko yitwa ko yakijwe amenye imana akamenya ko urugo yahawe rwavuye ku mana agomba gutegereza uriya mugore wagiye wahukanye n'umugore kandi nawe nuko akwiriye gutegereza kugeza ku munsi bazongera bagahura icyabatanyaga bagisuzumye bakakivanaho iyo bitagenze bityo byitwa ubupagani rero hano hanze aha birahuzuye ari ibintu twejeje ariko bitari byo bivuga ngo gutandukana kw'abashakanye ntabwo imana ibyemera bituruka ku cyifuzo cy'abantu na satani urakoze cyane gisubije neza ariko si cyifuzo cy'imana ntabwo ari cyifuzo cy'imana bibiri iravuga ngo rega ngo kuko iki imana yafatikanije nta ushobora kugitanya none se irongera iravuga ngo ndabona bitaryose si byiza kuri sibyiza ko uyu mugabo aba wenyine reka mureme iyo plan yihindura izibatandukanye donc twemere ko ari imirimo ya satani ariko ntitukayitirira imana abantu rero dufata imirimo satani yakoze tukayitirira ngo imana ntabwo ari byo rero muri ubwo buryo ndagira ngo nsobanura kandi kuri bano bantu nyine babahanuzi bibiliya yatubwiye ngo ntitugahinyure ibihanuro ahubwo tugerageze byose tubigenzure uyu mwanya turi ku ijambo ryitwa kugenzura ibiba mu buhanuzi uyu mwanya iyo nza kuba umuntu utareba kuri uru rugo rwanjye ntiruba rukiriho kandi biciye mu buhanuzi impamvu ya mbere nagize utuntu twinshi twatuma mvuga ngo uyu mugore si uwanjye kandi nawe ashobora kubihanurirwa nawe akagira ibyo ashingira akavuga ati uyu mugabo si uwanjye nyamara ibyo turi kugenzuriramo si byo kuko ibibazo bizahoraho umuntu wese muzabana muzagirana utubazo ariko imana yaguhaye ubwenge bwo gukemura iki ibibazo responsabilité ni iki responsabilité yubike ko biva kuri responsable umuntu agomba kuba responsable akaba noneho ufite inshingano ariwe twita izo twita responsabilité ibyo rero tuvuga niba umuntu ari responsable agomba no guhangana n'ibibazo bivuka kwa wabereye responsable yego iyo bigenze bityo umenya gukemura ibibazo byavutse mu rugo kuruta kumva ngo genda nange ngende ariko nubwo uvuze ngo genda nawe ugende ibikurimo nuko uzashaka undi ese ugira ngo nushaka undi uzasanga ari marayika uvanye mu ijuru imana igumugisha cyane ubwo rero ingingo ya kabiri ku bibaranga tubonye ko umuhanuzi ufite ubutumwa atatubwe n'Imana bw'umuntu agendera kumarangamuti nuko iyo ngingo ngo twayikorotire turebe nk'ikindi kintu kimwe kibaranga noneho tujye ku bantuzi ku mvugo y'Imana wabwirwa n'iki ko ari Imana noneho ikuvugishije tubanze turi ikindi kintu navuga ikindi kintu numva kibaranga abo bantu bitwa ko atari so kuguca mu ryo uvuze wenda sinzi nimba icyo ugiye kuvuga ari cyo ngiye kuvuga abahanuzi kenshi bavuga iby'abantu bitavuye ku Mana bagira umwuka w'iterabwoba iterabwoba gusa ahubwo gusa ko ahubwo benda no kurwana reka ngo berekane ishusho y'Imana nk'umugome kurusha kuyerekana nk'inyembabazi Erega became we wikiri guvunika dore umuntu umwe aherutse guhaguruka yari umugore yego
azamura ibitenge ati reka mbabwire ati genda mbwira ko muri mwabanyabyaha mukanga kwihana ati muri hana ndagaswa muri hana ndagaswa akenyera igitenge arabaga aravuga ati bo kimwanze kwihana kimwanze kwemera ko muri abanyabyaha ati ndagaswa muri hana ndagaswa muri yampamagaye sinita batsinda arakunje uratera abantu bwuba abakobwa bari mati niko mwabikobwa mwe musambanye urimo hano mubone hano vuba niko umugabo wacinye mu mugore mubone hano vuba ati munyegekere hurundi munyegekere hamadinge uratera abagabwo imana yagiye kurwana ugiranga gakiza ko kurwana na gakiza imana yicanye inkota imana ko ari umubyeyi w'imbabazi uzi kibazo abafite baba bagira ngo bemerwe tu by force bemerwe kumbaraga uremera tu uremera sha uremera tu ese uyu munda urashaka kumwemeza ubutumwa bwiza urabubiba warangiza umuntu umwuka wera gakora iyo mirimo donc sitwe duhindura abantu umwuka wera ni uhindura umwuka wera kori mirimi ikomeye ni umwuka wera kori mirimi ikomeye niwe wemeza abantu tugira ubwoba cyane iyo tutakimwumva twiba zicyo twakora dusha kuwo mwuka wera ni Yesu wa utugene ye dusha kuomuka wera ni Yesu wa utugene ye akose bike kandi ufite urashaka kuzana ibibazo hano Yesu yari yashyizeho uburyo bwose tukajya tumenyeraho imvugo ye ariko twarabicu ikibazo abantu ba iyo umuntu ari mu bihe byo gushaka kwemeza abantu by force igihe kiragera imana igasigaragiye ku ruhande kuko imirimo si yacu ni y'Imana ni y'Imana n'abayiyitirira barabeye wowe urwanirira umurimo w'Imana ishaka kurusha imana uyifite imbabazi z'itorero ryayo kuyirusha uzi yarigiriye kubise nkubwire bike uzi cyambere gitera abo bantu gukora ibyo byose babuze ikintu kingenzi mu buzima uzi ikintu cyambere babuze urukundo yego ubundi umubyeyi nyawe akunda abana ntabakundira ko ari beza abakunda ari nababi kuko birira tubwira ngo Imana yadukunze tukiri cyane tukiri ikibike tukiri abanyabyaha donc Imana yadukunze tukiri abanyabyaha ntabwo Imana idukunze kuko twakiranutse kuko twakijijwe tukiri abanyabyaha yaradukunze wasomye muri Yeremiya 31 ku murongo wa 3 aravuga ngo nicyo cyatumye ngukuruza ineza yanjye ngirute kuko nagukunza urukundo ruhoraho donc imana niba aradukunza urukundo ruhoraho yadukunze tukira abanyabyaha bikemo we witonde wavukiye mu maraso y'abashumba njyewe navukiye mu bantu babandi batazi imana barya bagendaga bajyanye urwagwa mu makoti akicara mu kiriziya yasize ingofero n'inkoni ariko itabi bakaripfunyika hano mu makoti byose urabizi ntabyuze ndabyumva abo bantu imanire uburyo binjirana imicwira y'itabi mu makote n'amacupa y'inzoga mu makote bagasiga inkoni kandi inkoni ifite igisobanuro n'ingofero ifite igisobanuro ariko bakinjiza ibitari ngombwa aho mu kiriziya sagira utekereza ko ari idini niba si hoya ibyo rero ibyo mvuze aho niho yankuye irankunda indebamo kuzaba umushumba uyu munsi abantu mudukurikiranye igituma abantu benshi bakora amakosa mu buhanuzi ntibagira urukundo donge niba hari umuntu ukwiriye gukundwa n'umunyabyaha kuko ntushobora kuzazana agakiza kadashingiye ku rukundo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane ari abanyabyaha bituma itanga umwana wayo w'iki w'ikinege erega icyaha nicyo cyaduje na Yesu ngo yabaye umuhuza abantu n'iki n'Imana ugira ngo Imana Yesu yaduje n'Imana kuko turi bazima Paulo yandikiye Abefeso kabiri aravuga ngo namwe yarabazuye abari bapfuye muzizi ibyaha n'ibicumuro ubuntu nibwo bwagize ute bwadukije amen none rero dufite abahanuzi bafite iki kibazo badafite umwuka w'urukundo muri bo donc umuhanuzi nyawe akwiriye kugira urukundo Paulo yandikira urwa mbere rwa Bikorinto abandikira yarabwiye ngo naho navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko singira urukundo ntacyo mbandikira niyo nakora ibitangaza niyo nazura abantu niyo nakora ibikomeye kugeza ubwo manura n'umuriro kugeza ubwo natanga n'ibitambo by'amafaranga n'ibindi ntarufite mbameze nk'icyuma cy'umuringa
uzi kadende kadende rya dusoraga mu ishuri urayibuka ibyo bakubita saa 4 musoke mujye gukina saa 6 musoke mujye kurya umuntu utagira urukundo impano yose yagira ibyo yakora byose ni kadende urabimva ko ari kadende nyemerera kwinjira ku musozo w'ikiganiro cyane buretse sinda buretse gato bike ariko ntabushaka gusobanura urashaka gusoza ndasobanura tugiye kuvuga ingingo ya nyuma itwinjiza mu kiganiro ubanuzi bututse ku mana twabukirwa niki aha bike twavugaga iby'abantu uzi cyambere ubuhanuzi buturutse ku mana kiburanga reka mbanze mvuge ubuhanuzi nyabwo buvuye ku mana gushingira ku rukundo uzi umuhanuzi mubi wabayeho mu buzima umuhanuzi bita Yona. Yona ari umuhanuzi wumva imvugo y'Imana ariko uburyo agiye kuyaplika bikaba ibindi. Yego. Akazanamo na bya bindi. Yaramubwiye ngo genda ubwira bine newe ngibyaha byabo. Byamaze kuba birebire kuri jyewe. Genda ubwire ngo nibatihana nzabarimbura. Yona arareba atabatindi. Imana ubu rero ubwo yantumye irashaka no kubakiza. Urabyumva umuntu ni amenyereye ukwivuga kandi yivuze ngo yarakaye abazi kwizanagira imbabazi yego donc iki kintu ndagira ngo ngisobanure bivuga ngo arabazana message y'Imana kwita urabyumva Yona ati sinshobora kugenda ahungira hehe itarushishe ngo ageze mu nzira Imana iramufata imukubise mu mazi urufi ruramumize urabyumva agiye iyo yangaga agenda atabishaka umva abo bantu uzi gituma dufite abahanuzi bafite ibibazo nubwo bafite imvugo y'Imana ntibafite urukundo muri bo yego imvugo y'Imana irahari nemeranya n'abantu b'abahanuzi bari guhanura ariko uburyo batanga mu message uburyo bapreachingamo bifite ikibazo iby'Imana barabyongera donc non cyangwa bakabigabanya sino kubigabanya gusa abenshi burya bakunda kubyongera burya bagabanya ni bake burya bongera nibo benshi ati umva tinamenya makuru muraje mubone muraje mwumve mwigize batari ngo musigaye ngo mwarahindutse abaniga ngo mwigize abantu bara ngo kandi yamutumye yamubwiye ngo jya kuburira abantu babwira ngo bakizwe hari ibintu bitatu bigize ubuhanuzi bite reka ngavuga kugira ngo nkomeze nayo icyambere ubuhanuzi icyambere burayobora dore umuyobora Imana ishaka dore umuyobora ishaka ko bigenda donc icyambere bugira ute burayobora kwerekana icyakabiri bukaburira nyamuneka dore mwana wanjye ubimeze gutya bimeze bitya dore hindura ibintu dore ejo bishobora kugenda gutya donc Imana iri kuburira abantu icyagatatu navugaho bubwira abantu kwihana ariko bitari mu iterabwoba yego kuko umuntu wese natihana azajya mu ngaruka z'ibya donc kutihana kwacu tuzabona ingaruka zo kutihana ntabwo umwuka w'iterabwoba ari wudusunikira ku gukunda Imana oya ese bike reka nkubaze turi umusore uzagenda uterete umukobwa mu iterabwoba urebe kagukunda hazavuga atari ko uriya muhungu wagira ngo yarasaze ese ubundi ubwoba ntera nubwo donc gukunda ntibiva mu bwoba gukunda biva mu kumva ubugwaneza kugira ngo umuntu agukunde hari imvugo ukoresha dukunda Imana kubwo ubutumwa bwo kutubwira ngo ndabakunda nabakunze muri nababi nabakunze mutabe donc tubimenye tubikunde tubyumve ibi bintu rero umuhanuzi akwiriye kubishingiraho ahanura ubwo rero reka tutangiye tu mentionne tuvuge ko ubanuzi bututse ku mana bugira imvugo yo gucyaha kuyobora umuntu bugira imvugo yo gucyaha kuyobora umuntu sibyo ikibazo ntabwo gahunda y'Imana ari ukwica gusa ure urega ese uragira ngo umuntu aratanga ibyo adafite iyo umuntu yumva adakunze bikemo atazanye inkota yazaniye kuko twe niko duteye ariko twebwe Imana itubonye turi abanyabyaha isi yose yohereje Yesu arapfa umva ko Imana ikora voilà ishaka igitambo cyo kugira ngo kiboneke upfe genda upfa abantu nazana barimbura koko genda upfe bakwizereremo bazakizwa ni nayo mpamvu uyu munsi tidukwiriye kumva ko Imana ari umwanzu utwaye inkota gusa c'est ça nubwo ibifite ariko hari icyo bita urubanza ruzabaho rw'abakiranirwa n'abakiranutse ariko ntabwo rutangiye none inkota ntirayegura erega reka nkubwire ifite igihe cyayirindiriye bikereka nkubwire ushobora gusambana ukamara imyaka ijana cyane ushobora kwibuka amara imyaka 80 cyane ushobora gukora amakosa ukarama cyane ntabwo twebwe tuzabaho mu myaka myinshi kubera ko twakiranutse mukiranutsi arakenyuka umukiranirwa arapfa kandi umukiranutsi ashobora kurama n'umukiranirwa karama uzi gituma Imana itanga ayo mahirwe
ni ukugira ngo ibyo byose byadukoreye bizadushyirehe mu rubanza. Urubanza ruteguwe ryari ku munsi w'imperuka. Munsi w'imperuka uzabaho umukiranirwa Imana imubwire ngo icyo ntagukoreye niki, naguhaye amamodoka, naguhaye amazu, naguhaye ibiryo abandi baburaye. Izane Lazaro na nyamutunzi nka kwa kundi biri bivuga. Lazaro yarakiranutse akeni. Ariko we wari ufite byose wanga gukiranuka, habe hurubanza. Donc abantu be gutekereza ko Imana yazanye urubanza none. Nubwo ruriho kuko umukiranirwa ziturwa ibihwanye n'ibyakiraniwe koko. Ariko no muri ubu buzima hari igihe Imana iduhana. Ariko iduhana kubera iki BKM nicyo nshaka kuvuga. Iduhana kuko turabana bayo. Ibihano by'Imana ibifitemo inyungu natwe tubifitemo inyungu. Tubifitemo inyungu. Ibihano by'abana bino. Sobanura ko kantu urabinyemereye. Nta kibazo. Abantu niba hari ikintu Imana ikunda, ikunda guhana abo yita kari abana bayo. Abatari abana bayo no comment kuko babita ibibyarwa. Yego. Abaheburayo 12 reka tuwasome. Yego. Kugira ngo tuze kumva neza niba inaduhana, iduhana kuko idukunda, ntiduhana kuko itwanga. Abaheburayo 12 ku murongo wa 6 hari ijambo rivuze ngo kuko uwiteka kunze ari wahana. Kandi akubita ibiboka abo yemera bose ko ari abana be. Urabyumva neza? Niba Imana inaduhana, iduhana kuko idukunda, ntabwo ari ukwitwanga. Ubungira abana batanu bose kuko mbakunda, iyo umwe akosheje ndamucyaha. Abo bana uko mbafite mbacyaha kuko ari abanjye. Ntawe ndobanura kuko bose ni abanjye. Uwo mwana rero iyo mucyashye mba ngira ngo ndebe kahindukira, nkaba naca umunyafu nkamuhana, nkaba namubwira nabi mubwije igitsure kugira ngo ndebe ko ahinduka. Imana niba inatubwira ngo duhindukire, ntabwo ari ukwitwanga. Nta nubwo itwaye inkota kugira ngo duhindukire. Ahubwo Imana yashyize ijambo ryayo kugira ngo turyumve muri twe. Iri jambo dufite nituryumva tuzahinduka. Ariko nitugira ubuhanuzi bwo kutubwira ngo murapfuye, ngo mugiye kumera mutya COVID ubu noneho dore uyu munsi kubwo ibihe bya COVID turimo. Hari abantu bavuga ngo nimudakizwa mugiye gupfira mu mazu. Reka nkubwire, abakiranutsi COVID yabica, abakiranirwa COVID yabica. Ntabwo iki cyorezo dufite kizarobanura. Nyumve neza. Abeshwa no kwizera. Urakoze cyane. Noneho hano hakomeza havuga ngo ariko niba kuri 7 nimwihanganira ibihano, muba mugaragaje ko muri abana b'Imana. Mbese ni mwana cy'udahanwa na se. Ariko niba mudahanwa nk'abandi bose, noneho muba muri ibi byarwa mutari abana nyakuri. Ni ukuvuga ngo abana b'ibi byarwa ni abana batari abana b'Imana. Uzi ko uyu munsi hano dufite abana b'Imana n'abatari abana b'Imana. Uzi ko ari abantu Imana itagirebaho. Yego. Itanakeneye kurebaho. Yego. Ariko ikarobanura jyewe nawe BKM ikatubwira ngo mube maso. Kandi mwirinde. Yego. Abandi kabihorera. Yego. Noneho kubera iki kintu nagira ngo gisobanure ku 9 akavuga ngo kuko dufite ba data batubyaye ku mubiri bakaduhana natwe tukabuba, ntidukwiriye kurushaho cyane kugandukira se w'imyuka tugahoraho. Kuko babandi baduhanaga iminsi mike nkuko byari bibabereye byiza, naho waduhanira kugira ngo tubitubere byiza dusangire kwera kwe. Nta gihano kinezeza ugihanwa ahubwo kimutera umubabaro, ariko rero hanyuma kera imbuto zo gukiranuka zihesha amahoro abamenyerejwe nacyo. Urumva igihano cy'Imana si ikitwica. Nibyo mujya mwita amashuri, burya kumukunda kwivuga amashuri, ariko burya amashuri azamo n'igihano. Nguri ku ishuri ry'Imana. Burya barimo nakantu dashobora gusobanukirwa neza. Kuki wundi uya muntu ajyanwe mu ishuri? Burya abantu bose siko biga amashuri mu buryo bw'umwuka, cyangwa ashobora no kwiga atandukanye. Ariko burya nicyo tujya twita igihano, tujya tukigereranya n'ishuri ry'Imana. Yego, niko bimeze. Muri ubwo buryo rero BKM ngana ku musozo nk'uko abivuze, Imana ntiduhanira kugira ngo itwice. Nge uyu mwanya reka nguhe urugero, uje kumbwira ngo Imana irakwica, nakubwira nti genda ibwirize inyice. Uzi impamvu ya mbere, iyo umutima wanjye nta cyaha mfite, nimpfa nzajya mu ijuru, nimba ndiho nzakorera Imana. Hirya y'ibyo ntatera bwo wanzana. Ikintu cyose cyantera ubwoba ni igihe cyose ndi gukora ibyaha. Sinterwa ubwoba nuko nzapfa, terwa ubwoba nuko narimbuka. Nabamaze imyaka 80, nabamaze 90, naterwa ubwoba nuko nazarimbuka Satani akantwara, naramenye ubuntu bw'Imana. Ariko kuza kumbwira ngo ndapfa, aho ubuse naciye mu mpfu zingane. Nigeze se nyisaba ngo ndengera, nari nakanakizwa, nari nakanamenya Imana se. Kuba ndiho ni plani y'Imana. Urwo rukundo rwatumye mbaho ikamvana mu bapfa benshi. Nirwo rundera kuvuga ngo Mana nzagukunda, reka nirinde icyaha cyatuma ndimbuka.
ariko gupfa gutwara ngo Imana irica ngo irica abantu bagize Imana kwica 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 nta bantu bati aho ni Kristo no gupfa ni nyungu ku mu Kristo wese uku kubaho ni Kristo no gupfa ni nyungu ku mu Kristo wese uku nezezwa ni Imana mu mutima numuri numuri wijuru ndimo sigaye ngendera mu mucyo ukuri Yesu mukiza niwe mucyo donc ntabwo dukuriye gutinya urupfu mu Kristo ukuri ntabwo atinya urupfu rero ni irembo yarugize irembo donc abanyabyaha bo batinye gupfa kuko bazarimbuka niki gitumye abantu bahinda imishyitsi uriya niba badahindishwa umushyitsi n'ubutumwa bwiza abo bantu bafite probleme donc ubutumwa bwiza bukwiye kuduhindisha umushyitsi tugahinduka kurusha guhindisha umushyitsi n'icyorezo murumva ngo covid yaje ngo turapfuye ngo nimwezwe kubwa covid ejo izarangira aho mbizagenda bite nirangira ese hari n'ibintu bijya binyobera iyo uvuze ngo twezwe none ejo ho bizagende bite ngo kora yibiri yo kwezwa hanyuma yibiri uzagenza ute ntabwo uzongera kwezwa kwezwa ni every day everything buri gihe buri bihe byose iminsi y'ubuzima bwacu yose tugomba kwezwa kwezwa mu gitondo ubyutse kwezwa uri mu kazi kwezwa mu modoka erega ni igikorwa nyine dukorerwa ni ukwezwa kuri umusore mu byukuri abasore bagira ibintu byinshi bibatega basabwa gutsinda natwe kandi nk'abagabo n'abagore twese baturatsindwa ariko gutsindwa kwacu bitwemeza kwihana buri munsi donc kwezwa ni igikorwa tugomba gukora kugeza dupfuye kugeza nubwo waba urwaye ukabona urembye usabwa kwiyeza niyo mpamvu Imana yabwiye Ezekiya ngo tegeka iby'inzu yawe tunganye bidatunganye kuko nkumenyesheje kugiye gutaha donc Imana mu makosa itakora umunyabugingo imumenyesha igihe cye uzimpamvu imumenyesha igihe ni ukugira ngo niba hari ibintu atatunganije abitunganye donc izimana ko tuba Imana izi ko tubayeho ubuzima bw'uko tudatunganye nubwo twatungana ntidutunganije byose hari igihe utunganye iby'abaturanyi ibyo mu rugo utarabitunganije hari igihe utunganye ibyo mu rugo iby'abaturanyi utarabitunganije donc ni igikorwa kigomba guhoraho every day kuzarinda dupfuye ntabwo rero bikorerwa iminsi ibiri ntabwo bikorerwa jyewe sinjya mbyemera ntabwo bikorerwa iminsi itatu ahubwo ni buri munsi buri sa kuko umbwiye ngo kora amasengesho iminsi itatu nshobora kuba mvuye muri 40 kandi nariyejeje ese ubwo ndakora yibiri yiki ibi bintu hari ibireba abatari bakizwe ariko abakijwe hari ibyo bitareba none rero nkavuga ngo rero bikemu muri ubwo buryo ikimenyetso kigaragaza ko umuntu afite umwuka w'Imana mu byo akora ni urukundo akunda abo ahanurira kabiri akareba ko ibintu avuga byubaka community akareba ese ko ndi kuvuga ngo urugo rurasenyutse rugiye kwinjira mu ndi inyunga Imana ibifitemo ni iyi ese aba bantu ntibashobora kuba bafite ibibazo bishobora gukemuka ariko iyo ubuhanuzi budafite ubwenge aho kubaka bigira ute birasenya bike buriya reka nkubwire buriya dorura umusore ugiye kuzahura n'abahanuzi benshi ari kurangaye washiduka utangiye ku rugo rudafite umusingi niba ushaka kuzuba ku rugo rufite umusingi wemera Imana ikuyobore ikoresheje abahanuzi ariko nawe ugira ubwenge bwo kuyobora ubuhanuzi uhabwa kuko ushobora kuko uyu mwanya ari abakobwa babwira uyu musore si uwawe uyu mukobwa si uwawe ejo yaterete uyu mukobwa si uwawe uyu mukobwa ni uwawe imyaka ikamurangirira wamubwira ngo si uwawe imirongo itatu n'itanu mirongo ine ufite umukobwa ushaje watangiye muri 28 bamuhanurira muri 18 uyu munsi agize 42 uwo bakundanye amubwira ngo suwa uwo bakundanye amubwira ngo suwa uwo bamukundanye ngeza ndamaza ndariko sha ubu Imana iragushajisha bakubwira ngo suwawe ubundi fite uwawe izazana kuwa kangahe ryari donge dukwiriye kureba ayo ni amahirwe abayahawe yego akayapfusha iki ubusa kandi biciye mu nzira y'iki y'ubuhanuzi Imana igomba umugisha cyane bike urabyumva neza ndagira ngo mbwire abadukurikiye ubuhanuzi dukwiriye kubugenzura tugafata ibyiza tukanga ibibi tukarwanya ikintu cyose cyatuma tutabona umugisha tugenewe no kubaka ibyo twahawe biciye mu nzira y'ubuhanuzi yego hari ikindi wambaza kandi nyine tugiye gusorezaho kanyuma Imana ishobora kwivuguruza yes ku isezerano ryayo
Hundi. Kabantu nabo baje bamenya gutandukanya aho hantu. Reka tubisobanure. Ibintu by'Imana n'amahame ni principles. None se bike. Amasezerano mu cyongereza abasuvuga ngo iki? Promise. None reka turebe. Uhawe isezerano. Hari ibyo abwirwa. Ni kontra nyine. Ni urakoze ni kontra. Kontra iba ku mpande ebyiri. Donc hari ibyo uhawe isezerano yuzuza n'uri muhaye nawe hari ibyo agirute yuzuza. Donc isezerano ni mvugo ivuganwa n'abantu bano ibyo ngibyo nyine. Urakoze cyane. Niba dufite isezerano ryavuye ku Mana. Ndasubirisha muri Zaburi ya 25 murongo wa 3. Iravuga ngo abava mu isezerano ari nta mpamvu bazakorwa n'iki? Nisoni. Nisoni. Kandi abantu benshi bavuye mu masezerano bike. Yes. Si byo se? Bahindiye amasezerano bajyanye n'umukoresha. Ehe. Ubwo se kontari iracyafite agaciro? No. Eri Imana irivuguruza. Irivuguruza. Kandi yanivuguruje ahantu ndibuze kukubwira urabyumva neza. Kandi Imana iranatangaje. Dore urugero rwa Imana bayirivuguruje. Aha Imana yivuguruje mu kubara 14 turareba n'umurongo waho ngira ngo ni wa 33. Katwasome turi gusoma. Katwasome 27. Kubara 14 ku murongo waho turahera ku murongo wa 26. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati nzageza he kwihanganira iriteraniro ribi rinyitotombera. Iteraniro ribi. Ribi. Kandi imbere ryari ryiza. Yego. Uzi imbere cyari gitumye riba ryiza. Ryarizeraga. Kabiri ryagenderaga ku mahame. Gatatu ryubahaga amahame ryahawe. Ariko igihe kigeze ritangira kwitotomba. Kandi muri icyo gihe ryari ryiza bahabwaga message n'Imana zikomeye nziza. Ariko bike reka nguhe rimwe ryiza. Nimuve muri mbakuye muri Egiputa mbajyanye mu gihugu cyiza Kigali cy'amata n'ubuki. Ako bike uzi ko Imana izi ibintu biryoha muri ubu buzima. Yego. Ntabwo ubyemera. Yego. Amata n'ubuki biri mu bintu byingira kamaro kuri isi. Ku buryo ibisezeranya abantu. Yari izi ko igihugu kiryoshye kimeze neza kandi Kigali cyagutse kitari imfundane. Imana ibajyana uko batinda kugerayo. Bagiriye ibibazo mu nzira ngo Imana subundiriye. Imana simaze iki ngo ubundi se ngiye twisubirira muri Egiputa. Uzi ko umuntu asubira muri Egiputa bike uzi ko umuntu yari hari ibyaha akabisubiramo. Uzi ko umuntu yari gishije ngo ibi nibi bibi nibi akajya kubikora. Urumva umuntu ukunda abakoze amakosa bari gusubira mu Egiputa donge yisha amasezerano. Dukomeze muri cyanditswe. Iki cyanditswe rero kirakomeje kikatubwira 27 ngo nzageza kwihanganira iteraniro ribiri nyitotombera. Numvise kwitotomba kw'Abisirayeli banyitotombera. Babwira uti Uwiteka aravuze ati umva rero ahantu rero higisha abantu ndahiye guhora kwanjye yuko ntazabura kubagirira ibyo mwavugiye mu matwi yanjye. Uzi ibintu bari baravuze ngo niko Aroni nawe Mose ngo muratujyana muri bare y'abantu bitwa abanaki barebare bangana batya ngo ntimwabonye ko turi nk'inzige mu maso yabo ngo bagiye kudutwarira abagore badutwarira abantu babajyane ngo muri kutiganya muratwoshya gusa. Kandi bavuye muri Egiputa bishimye. Bishimye. Ati mana we. Bambutse inyanja. Uribuka bambuka inyanja. Miriam. Hari umugore waririmbye bitari byemewe. Uzi ko Miriam yaririmbye bitari byemewe. Ntabwo byari byemewe. Donc ibyishimo bituma viyora amategeko. Imana iravuga ati ntacyo bitwaye. Ubwo ari ibyishimo ntacyo bitwaye. Araririmba arahanura. Abisirayeli baraneze. Nibyo turi kuvuga buri umwana w'umuntu aragoye kuva kera. Uziko bashyize bamuzi kwande nabo barone. Tiburiya rero mwara de mukiye kudukura mu Egiputa. Ki cyane. Tiburiya mwadukura igo sari komeye. Tugibura aho twararyaga tugahaga. Twararyaga tugahaga. Ngo twaryaga n'inyama. Koko. Uri buku munsi. Mudukura mu Egiputa. Munsi umwe basabye munsi inyama. Arababwira ati se murashaka. Titurashaka inyama. Ariko tari ku mwihanga. Ah no. Mu Egiputa twaryaga inyama. Aragenda ati Imana abisirayeli barashaka inyama. Imana iramubwira ngo ugende ubabwire ngo ngiye kubaha inyama. Sinzi baha icyumweru kimwe. Nzazibaha iminsi irenga icyumweru bifata ukwezi. Mose aravuga ngo Mana, ni ukuri niyo barya amatungo yabo. Ntabwo byagera n'icyumweru baba bayamaze. So ntuzi ko ari benshi. Imana iramubwira ngo ese amaboko yanjye abaye magufi. Uzi mu bintu Imana yanga. Yanga umuntu ubona ko amaboko yayo ari magufi. Amen. Mu buzima bikeye yangu umuntu uyipimira ibiro uyipimira uyigirira imbabazi bike. Uzi kubona abakristo basinze bavuga ngo uwampa inzu ngo umutwe urare mu nzu amaguru arare hanze mu izina rya Yesu. Ngo Mana ngo uzampa inzu ngo umutwe urare mu nzu amaguru arare hanze. Hanyuma ayo maguru se naribwa nini ngo niyo wanyeraga icyumba kimwe ngo kitava ngo cyaba kimpagishe.
urumva urumva umuntu ararutse kumpamagara arandimwe amafaranga arahamagara arambwira ngo ndashaka ko unsengera imana ngo incire inzira ngo nkwishyure njewe nje gusenga nyine nje kumusengera ngo anyishyure wese akora iki ahubwo sizo mbaraga nkoresha musengera nazisaba ibye mu amafaranga menshi bitaragiye ku tujye tumenya no kurekera mu burenganzira bwacu mu mana basa reka dusoze iki kiganiro mbabarira kiraryoshye nyine cyane cyiza wenda tuzagisubira nagira ngo nsoze iverise basi ntakunde ariko icyo twari tugendere kuvuga ntabwo umukristo w'ukuri wamenye imana witwa ko afite amasezerano akwiye gupima imbaraga z'imana mu byarebesha amaso kuko ibintu tureba imbaraga z'imana zirabisumba ariko nyine dusoze tunabwira abantu ko imana ishobora kwivuguruza yego nicyo ndi kugira ngo dusoreze kumva abantu ngaha 28 babwira uwiteka aravuze ati ndahiye guhora kwanjye yuko ntazabura kuba ntazabura kubagirira ibyo mwavugiye mu matwi yanjye intumbi zanyu zizagwa muri ubu butayu urumva ko ibintu bihindutse kandi yarababwiye ko izabageza mu gihugu cy'amasezerano ariko kuko banze kuguma muri ayo masezerano iravuze ngo muzapfira he mu butayu komeza donc iyo umuntu yanze kwemera amasezerano y'Imana akayavamo yego Imana ntikomeza birya yavuze ifata ni cyemezo cyo kubirangiriza cyane rwose nibwo uzabona abantu batangiye neza ariko bagasoza nabi nibwo uzabona abantu baririmbaga babwirizaga bavugaga ngo ubu hari abantu baryamye ku masezerano y'amahuri gusa ahubwo se reka nkubaze iyo kontara itagifite agaciro igirute iracibwa hari abantu bafite amasezerano yaciwe yego atagifite agaciro bitewe n'iki bayavuyemo ngaba rero batangiye kubwirwa ngo bazagwa he mu butayu kandi n'ubu bike ubutayu burahari ariko kandi twibutse ko abantu imana ishobora kugaruka ku muntu wayo icyo ngicyo iyo yeme kugaruka dore amahirwe dufite iyo tweme biravuga ngo nimugaruka mu gatuza yego muka ariko atansiyo nitugaruka tukagira ute tugatuza tugaturiza hehe imbere yayo imana yongera ikagarura yaki yamasezerano donc imana irakicaye ku ntebe y'imbabazi ariko si kibazo ni kimwe abantu kwari abanze kugaruka simbizi ese bike ugira ngo abantu nibanze kugaruka nkubwire ko abantu banze kugaruka ya baranze cyane dufite abantu benshi bakurikirana ubutumwa bwiza banze gukizwa bahora babwumva dufite abantu benshi imana yatumye hibaburira banze kumva imiburo yego baracyariho kandi ntibapfuye uzi ingorane bazagira umunsi bazahura n'ibyo batinyaga ngo imana izabakina kuki ku mubyimba ibyo batinyaga bibagezeho birasi nabaramburiye amaboko ntimwanyitaho gucyaha narabacyashye mu mvugo nziza mwanga kunyita nange nzabakina kina ku mubyimba ibyo mwatinyaga kandi mwibutse bike kandi bibana fete attention y'Imana buriya bike umuntu wese agira icyatinya yego hari abatinya inzara hari umuntu ukubwira ngo ngiye mbuze 10,000 ndarwara hari umunsi azayabura bure naye atika imutwara donc ibintu by'ibyago bituzengurutse byatuma Imana idukina ku mubyimba ni byinshi cyane kandi ibyo bintu nibyo hano Imana iri kubwira Abisiraheli iki gice rero yarababwiye ngo ku murongo wa 29 intumbi zanyu zizagwa muri ubu butayu ababazwe mwese abamaze imyaka 20 n'abayisagije mwese mukanyi uko mwanyitotombeye muzapfa 30 nukuri ndi muzajya mu gihugu narahirishije kumanika ukuboko kwanjye urumva ko birangiye yuko ntazatuma mujyamo cyagihugu nababwiye birahindutse komba janyemo ibi ingoma zihinduye imirishyo donc birashoboka ko masezerano cyane rega buriya amasezerano abaho hagati y'abantu babiri kandi amasezerano agomba kugira ute kubahirizwa ubuhari abakobwa ngo mada ngo avuze kuzampa umugabo mwiza uryamanye n'abangahize ubusa uracyakeneye undi wize ese niba ufite 5 urashaka uwa 6 imana ikongera uwa 4 urashaka wa mukobwa we urashaka umugabo mwiza w'iki ufite 5 urashaka uwa 6 si umusore ngo mana ngo wambwiye kuzangirira gutya ese wowe ibyo urimo nawe kubizi wa musore we urashaka umugore mwiza gute abo ufite ko baguhaye wamaze abagore babandi ingusenye zinganiye uri kurekara mu burenganzira udafite you don't deserve them ni kibazo gikomeye pastor dusoze rero ngana ku musozo tuzagaruke reka ngana ku musozo iki cyanditswe reka ngisoze bike iki cyanditswe kugira ngo abantu bacyumve neza ku murongo wa 30
haravuze ngo na rimwe ariko abana banyu bato mwavuze ko bazabiminyago bakabatwara abo nibo nzakijyanamo bamenye igihugu mwanze donc iyo wanze kugenda hari abandi imana izana bakagenda buriya niko bigenda niko bigenda no kuvuga ngo isezerano rishobora gukomereza mu bandi wowe warya mu rukiryi rwawe cyane sibyo niho bahera bavuga ngo isezerano ry'Imana ntirihera ntirihera urishobora kureba kubimbabazi ikavuga ati uyu muntu yarananiye iki kigabo cyaranze uyu mugore yaranze ariko kugira ngo ndinde ijambo ryanjye kandeba kaka haleluya ngatore yego ngatoze ndebe koko kazagenda kazibera muri ya migisha nabwiye sakana akananira senga ariko bike reka nsoze iverse reka nyisoze ndumva ngari kabana banyu bato mwavuze ko bazabiminyago abo nibo nzakijyanamo bamenye igihugu mwanze ariko mwebwe mwananiye mwanze kumva intumbi zanyu zizagwa mu butayu kandi abana banyu bazamara imyaka 40 baragira amatungo mu butayu bazagendana igihano cyo kurarikira kwanyu kwinshi bageze aho imibiri yanyu izaba irimbukiye muri ubu butayu umva nk'uko iminsi ingana mwatatiye mu icyo gihugu ko ari 40 umunsi uzahwana n'umwaka oh my godness ni ukuvuga ngo igihugu bagitase iminsi 40 imana igiye gukubwa imyaka 40 irabavunjiye iyo wanze kumvira imana irakuvunjira niyo muzamara muri igihano cyo gukiranirwa kwanyu kwinshi uko imyaka uko ari 40 kandi muzamenya yuko nabahindutse urumva muzamenya ko nagize ute wamvisha ko imana yivuguruje ifite n'uburakari ahantu ifite n'uburakari irarakara ikagukubita uriho buriya mu bintu imana nzi neza ntishobora kukwicisha akakuguhana ikubabaza uhumeka se kwica biguhanye ubwo se yabiguhanye ubundi kukwica si igihano irakuruhuya ahubwo yego donc ishaka kugira ngo iguhane neza igukubita ugihumeka yego abantu bakajya bakureba ati dore uko areba abagukomeraga amashyiti urakatsindwa twaye gukomeye cyagi uyu munsi ninde wayagukomera abantu bakuririmbaga bakavuga turakatsindwa imana ikuturinde ese burya ibyari bigutabyemo nibyo donc imana iraguhinduka bikagaragara 25 zaburi niyo nsorejeho ngo mana yanjye ni wowe niringi uyu ni Dawidi wari uri mu isezerano umugabo wumvaga imvugo y'imana akayihagararamo mana yanjye ni wowe niringiye ne gukorwa niki uyu nuri mwisezerano ndenda kuvuga ko abahagaze mwisezerano batazakorwa niki bike aravuga ngo kandi abanzi banjye be kunyishima hejuru icyo ni ikimenyetso cy'umuntu uri mwisezerano umwanzi we ntazigera mwishima donc uri muri mwisezerano urahari wowe abayemerewe kurekera mu burenganzira arabyemerewe ijana ku ijana nyumva neza rero iyo umuntu afite kontra ajya imbere y'umukoresha karekarama hari iby'abamugomba nyine niba aramusinyiye ko azamutabara 100% iyo hagize umwanzi umutera aravuga ngo ariko mwami ibuka ko twasezeranye kunda abantu dore uko bareba dore uko basa dore uko bavuga to ndureba munsi y'urugo bahagaho ngo niyo byaba biba mu nyungu z'umukoresha urakoze cyane erega buri imana idufitemo inyungu zikomeye urabyumva Dawidi uzakandu yasorejeho kugira ngo yereke imana ko ahagaze mu isezerano aravuga ngo siko bizaba kuba mutegereza nta uzakorwa n'isoni abava mu isezerano ari nta mpamvu nibo bazakorwa n'iki n'isoni uzi Danyeli uko yabivuze yaravuze ngo abava mu isezerano ari nta mpamvu izabohesha kugira ute kubashyeshyinga ariko kabazi imana yabo bazakomera nasoje hanyuma nibamara gukomera bakora iby'ubutware donc imana ishobora gutangirana nawe wava mu byo mwavuganye ikava mu byo yakubwiye ariko kandi abantu bo bazahagararana nayo ntibazakorwa n'iki n'isoni bahanuzi twavugagaho twese turabahanuzi nange ndi umuhanuzi namwe muhanurirwa donc gukizwa kwacu no gukorera imana kwacu ni inyungu zacu bwite yes tubanze twumve ko ari inyungu noneho imana niba inatubwiye ngo twayibabaje twumve ko ari urukundo idukunze yego ntabwo imana itwaye inkota yo kutwica itwaye ijambo ryayo ryo kuduhindura nitwanga iyi si irimo imibabaro iyi si ntisakaye buriya hari igihe gutwikira ukagira ngo yagutwikira iteka hari igihe gutwikurura ukanyagira
kandi buri imana nifite umutaka wo kutwikira abantu bike ndashima ko yadutwikiriye reba ugira ngo twarangaye ni yadutwikurura induru zikavuga turashimira imana turashimira imana kandi ku imana ari urukundo muri kigano cyacu tugisoze tubwira ngo umukiranutsi imana abeshwaho no kwizera abeshwaho no rukundo rw'imana ntabwo hanuze bwa rero umukristo ngo akure ese bikereka nkubaze ushibye kuri cyuvuze uziko ari abantu bamaze kugira abagore bane ngimana yagiye ivuga ikavuga ngo uyu nawaraneniranye ngo uhaye undi mwana wanjye ariko iyo ni imana yo mu ijuru cyangwa ari izindi zigenda zivuga ugasanga umuntu aba mu bintu yitwaje ngo imana yaravuze imana yaravuze urukundo rw'imana ntitwaruherewe gutandukanya icyo yafatikanye urakoze cyane ako kantu pastor wadusengeye hako bike ndagukunze imana igwe umugisha nawe imana igwe umugisha murakoze bene data mwari mudukurikiranye kuri duhumurizanye TV ndetse no kuri nyigisha TV ndagira ngo mugerageze ubuhanuzi mu bufate ariko mu bugenzuri kuko niryo jambo twatangiriye bango ntimugahinyure ibihanurwa ahubwo mugundira ibyiza mwanga ibibiki urunuka donc ikibi kikwiriye kwangwa niyo cyaba giciye mu buhanuzi kirinde kuko ntacyo kimaze imana ibaho umugisha murakoze ndagushimiye BKM imana ikugire neza reka dusenge imana mana turagushimiye dusengeye abahanuzi kugira ngo bakore ubushake bwawe amen dusenge abahanurirwa kugira ngo bagire ubwenge bwo kuyungurura ibyo bahanurirwa amen dusenge buri muntu wese udukurikiye muri uyu mwanya kugira ngo icyo azakora cyose kizaba ikinezeza ubwami bw'Imana ndashimira mwami kubw'imbaraga zawe uzakoresha kugira ngo ijambo rihindure ibitekerezo bya benshi ndagushimira ko wadushyireho kubaka ntiwadushyireho gusenya kandi urukundo rw'Imana rwasabye muri twebwe icyambere rutubwira kwihanganira ababi kuko biriravuga ngo ntitukajugunya babi ngo tubateregane ahubwo tubigishe tubabwire niyanga tumuhane gatoya ariko twe kumugira nk'umwanzi ndagushimiye ko buri jambo ryawe ryose riri mu byanditswe rifite uyu mumaro buri muntu wese icyo tuvuze tukivuze nk'uko akiduhaye ibirenze kuri ibyo uduhane umugisha n'abandi bose kuko biriravuga ngo uwigisha agabane n'uwigisha tugabanye n'abandi bose umugisha kandi uyu munsi duhane umugisha twese kugira ngo tubashe gukora ubushake bwawe icyo bero kikugarukire mu izina rya data wa twese n'umwana n'umwuka wera amen.